Uraho neza cyane nshuti zanjye murakomeye. Uyu munsi tugiye guteka ibiryo warya ibyo ushaka byose ntiwigere ubyibuha. Niyo warya isafuriya yose niyo warya ibiro bingana bino biryo ntago ushobora kubyibuha habe namba. Twagiye rero ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere uraza gukenera ni kino kintu bita brokoli. Iki kintu reka duhite tugenda muri Simba. Ubushize njya muri Simba narazibonye ni izi ngizi nyine ziri aha ku ruhande ariko izari zihari zari zarashaje ntukigere ufata nk'izi ngizi gusa ahantu henshi henshi cyane mu isoko narazibonye isoko hari n'abantu nabonye bazicuruza aho ngaho ku muhanda ubwo rero izi ngizi rwose ijana ku ijana nizo ukeneye kugura yego ndabizi n'iyi shufurere nayo wayikoresha nta kibazo ariko uyu munsi twashakaga gukora kuri ibi ngibi nkabereka kuko ari iyi shufurere isanzwe gutya n'izi brokoli zo ku ruhande ntago biba bimeze kimwe ntago teste yabyo ibi ari imwe habe namba birumvikana ubwo rero reka tuhite tubyinjiramo. Ok, twagiye rero reka duhite tubiteka. Uraza gukenera iyi brokoli nyine ubundi ukenere ibitunguru ikindi urakenera ni iyi soya sosi iyi ngiyi ariko ntabwo ari ngombwa ngo bimeze gutya neza murabizi ziba zitandukanye bikurikije n'ahantu wayiguze ahantu hose mu Rwanda ziraboneka noneho kuko iba irimo umunyu iyo ugikoresheje ubundi nta mpamvu yo kongeramo umunyu cyangwa ugashyiramo akunyu gake cyane ariko wabanje kumva kuko iyo ukoresheje umunyu uhita ujyamo sibyo. Iyi ngiyi rero nayo ni urayikeneye. Ubundi ukenere tungurusumu. Nta kindi. Tungurusumu washyiramo izo ushaka zose. Njye nkunda tungurusumu cyane. Igihe cyose nshyiramo nyinshi zishoboka. Igitunguru wakoresha icyo ushaka cyose. Nuko njye nta bitunguru nari nsigaranye. Ubwo wakoresha icyo ushaka cyose. Brokoli nazo nuko nushaka ukoreshe. Umva izo wifuza zose. Twagiye. Mu by'ukuri rero mu gukata. Njyewe ibintu byose kuri brokoli ndabikoresha sibyo ni kubikata n'ubundi byose iyo utabimenyereye nakugira inama utamenyereye kurya bino bintu nakugira inama yo gukata dutoya niyo wagenda uzikatamo gutya nta kibazo sibyo ariko njyewe byose ndabikoresha n'iki ngiki cyo hasi ndagikoresha uba ugomba juste gukata dutoya hano hasi ariko nta mpamvu yo kukijugunya n'iki ngiki rwose kiba kirimo ibintu byiza umubiri wawe ukeneye kugeza ku kanyuma kano ni konta ko hasi ibindi byose nabikoresheje. Muri make wazikata uko ubyifuza, sibyo? Dore nguriza uko zimeze. Ngiye rero guhita mbereka uburyo bubiri bwo kuziteka. Mu kubiteka rero uramutse ufite amavuta ya kokonati niyo wakoresha. Impamvu ni uko aba afite karori nkeya kurutaho ariko amavuta ariyo yose nta kibazo. Upfa kwikoreshereza ikiko kimwe cyonyine cy'amavuta kiba gihagije. Amavuta rero ndayaretse arashyuha neza cyane ubundi mpita nshyiramo ibitunguru bimaze gufata akantu k'akabara mpita nshyiramo za tungurusumu ubundi mpita nshyiramo na za brokoli nubyo ngibyo byonyine iyo ubishatse hano ushyiramo tangawizi ikindi kintu mpita nshyiramo ako kanya ni iyi soya sosi iyi ngiyi twari twavuze mbere nta kindi ukavanga bikaba birahiye uburyo bwa mbere bukaba burarangiye ni uku nguku biraryoshye ntugire ikibazo uburyo bwa kabiri rero ni muri bino twari tumaze guteka uhita ushyiramo igi washyiramo amagi abiri washyiramo rimwe ryonyine uko ubishaka ushyiramo igi ubwo bukaba n'uburyo bwa kabiri nabwo burabaye bikaba biraryoshye noneho cyane kurushaho ubutaha ndashaka uzabereka ubundi buryo bugera muri butatu ubundi wabikoresha wabirya gutya cyangwa ukabirisha ku ruhande ukaba washyiraho agaceri gakeya ibintu nk'ibyo ubwo naho ubutaha.